Ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za Buhuru Boy TV. Uyu munsi noneho turaje kugira ngo tubagezeho ibyo mwakora kugira ngo mwirinde indwara y'imyuna. Niba uzi neza ko ukunda kurwara imyuna, urashishikarizwa kumva iki kiganiro kuva gitangiye kugeza kirangiye. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe aho hasi kuri Buhuru Boy TV. Indwara y'imyuna iterwa n'iki? Ni ikibazo abantu benshi bakunze kwibaza. Ni ukuvuga ngo imyuna ni ukuva amaraso mu mazuru mu buryo butunguranye, akaza ari menshi cyangwa ari make biturutse ku gukomereka k'udutsi two mu mazuru ndetse n'umuvuduko w'amaraso. Dr. Hategeka Lansilas avuga kuri zimwe mu mpamvu zishobora gutera ubu burwayi bwo kuva imyuna n'uburyo umuntu ashobora kuyirinda cyangwa se kubyirinda. Umuntu ashobora kuva imyuna biturutse ku dutsi two mu mazuru tuba twakomeretse bitewe n'uko tworoshye. Utwo dutsi dushobora gukomereka biturutse nko kwinjiza intoki mu mazuru umuntu akaba yakwikomeretsa. Ikindi gishobora gutera umuntu uburwayi bwo kuva imyuna ni uburwayi bw'umuvuduko w'amaraso ukabije, aribyo bita mu rurimi rw'amahanga high blood pressure. Mu magambo ye yaragize ati si byiza gukora mu zuru cyangwa se mu mazuru kenshi, kuko umuntu ashobora kwikomeretsa imiyoboro y'amaraso iherereye mu mazuru. Ikindi kintu gishobora gutuma umuntu ava imyuna harimo kunanirwa kw'imitsi y'umutwe, nabyo biri mu biyitera. Ni ukuvuga ngo kunanirwa kw'imitsi yo mu mutwe bishobora kuba imwe mu mpamvu ituma umuntu ava imyuna. Igihe umuntu arwaye ibicurane akipfuna akoresheje imbaraga nyinshi, nabyo byongera ibyago by'uko umuntu yava imyuna. Umuntu kandi ashobora kuva imyuna kubera ingaruka z'imiti runaka aba yarafashe. Ikindi kintu cyatuma umuntu ava imyuna bishobora guterwa no kuba ataryama igihe gihagije. Ni ukuvuga ngo ashobora kuba aryama ariko ntaruhuke uko bikwiye. Ibi nabyo bishobora gutuma ava imyuna. Mu magambo ye yagize ati umuntu akwiye kuryama nibura amasaha 8 mu ijoro, ndetse akagira igihe cyo kuryama gihoraho kidahindagurika. Umuntu wagize ikibazo cyo kuva imyuna ni byiza ko yihutira kujya kwa muganga ngo yitabweho uko bikwiye hakiri kare. Iyo umuntu avuye imyuna yirinda kurarama kugira ngo amaraso atamanukira mu muhogo akaba yayamira. Yirinda kandi no kunama kuko nabyo atari byiza, ahubwo umuntu wavuye imyuna ashobora kwifashisha uburyo bwo gukaraba mu maso ndetse akaba yakwiyuhagira amazi akonje mu mutwe. Kuvurwa kare bituma imyuna ikama ndetse ntihabe izindi nkurikizi z'ubwo burwayi. Ubusanzwe ngo kuva imyuna bishobora guterwa n'amaraso aturuka mu mijyana iherereye mu mazuru iba igize ikibazo gito. Ibi ngo bishobora guterwa n'ibintu bitandukanye birimo indwara y'ibicurane, ihindagurika ry'ikirere, hakonje cyangwa se hashyushye, ndetse na allergie zigiye zitandukanye. Aha rero iyo haramutse habayeho kuva imyuna bitewe n'izi mpamvu zivuzwe haruguru,
ntibisaba ubundi buvuzi buhambaye cyangwa se inzobere, ahubwo nawe ubwawe ushobora kubyikemurira, cyane ko hari n'abo bibaho bitewe n'ikibazo cy'umutwe bafite. Kuri abo rero iyo bavuye imyuna wa mutwe urakira ntiwongere ubarya nk'uko byari bisanzwe. Ni ukuvuga ngo hari abantu bava imyuna bitewe n'indwara zo mu mutwe. Ushobora kwibaza uti ese ni ibihe bintu by'ingenzi ushobora gukorera umuntu uri kuva imyuna? Bimwe mu bishobora gukorwa n'umuntu uwo ari we wese nk'uko urubuga bita medicinenet.com rubivuga, ngo harimo kwicaza umuntu mu gihe bimubayeho ahagaze cyangwa aryamye. Ni ukuvuga ngo igihe icyo ari cyo cyose umuntu aba agomba guhita yicara. Ugomba gukora ibishoboka byose amaraso akamushira mu mazuru ntihagire asigaramo. Ugomba kumushyira agatambaro gatose mu gahanga mu rwego rwo kugira ngo amaraso adakomeza kuza ari menshi cyane. Agomba kutararama cyane cyangwa ngo yuname cyane, ahubwo akicara neza areba imbere. Ibi bituma atamira amaraso ari kuva cyangwa ngo aze ari menshi. Ibi ni ibintu umuntu wese agomba gukorerwa cyangwa se we akabikora. Mu gihe ubonye amaraso aturuka mu mazuru ari menshi cyane kandi bikarenga iminota 15, gerageza kugana muganga kugira ngo hasuzumwe ikibitera, ubundi uhabwe imiti igufasha. Reka dusoreze ahangaha. Ndabizi neza ko mwese mwabyumvise. Ni Ikinyarwanda ndimo kuvuga, ntabwo ari Icyongereza, ariko nubwo navuga Icyongereza ndabizi mu Rwanda nta munyarwanda ubu ngubu utarize. Ndabashimiye cyane. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe aho ngaho hasi kuri Worldboy TV, ubanze urebe niba warayikanze. Gusa nyine ndabakunda cyane. Ibiganiro byacu ntakagaruka, reka twongere duhure mu bindi biganiro byacu by'ubutaha. Thank you.